Kuraho mukura barawutwara tasi imbere za muryaro birakomeye wabona kibakiriye isho goal cyogezemo mukura ndani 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 terekamo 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 terekamo. Ngo ibyishimo mwari mufite mbere ya match biranze byapfiriye byapfiriye mu kibuga. Gute? Ahantu hambere byapfiriye hapfiriye nimero 3 nimero 2 wajyaga gufatanya na Haji. Mbese uruhare runini rwaturutse kuri Haji. Haji kuri kiriya gitego. Kuri kiriya gitego. Ariko se ikosa ryabaye ku gitego kuki imbere mutatsinze? Twatsinze igitego baracyanga, Ranzi Menisi yigeze amanika, Cucuri nawe yerekana igitego. Kereka niba bagiye kurebera kuri VAR. Reka tubyemere ko bari bawukoze. Ariko se niba yarebye Ranzi Menisi agasanga ameze gutya. Cucuri akemeza igitego, ni gute igitego bagihakana kandi batagiye kuri VAR? Ni ukuvuga ngo wowe muravuga ngo kuki igitego bakemeje nyuma bakisubira kandi nta hantu barebye. Nta hantu bigeze bareba. Kereka niba bagiye bakaraba kuri VAR. Ariko niba nta VAR barebeyeho kiriya cyagombaga kuba igitego. Ikindi cya kabiri, turasaba ubuyobozi bwa Rayon Sports, tugasaba n'umutoza ndetse n'abafana. Abakinnyi bari hasi barananiwe, wagira ngo bikoreye kilo 100 y'ibirayi. Abakinnyi barananiwe? Wagira ngo bikoreye kilo 100 y'ibirayi. Niba warebye match, ugiye kureba Haji ibintu yakinaga, yajyaga gusaba baro akasabira baro mu mugongo kugira ngo yinjire bamuhereze baro, agasaba baro asubira inyuma kujya akajya kuri kabiri. Ese asigaye akina kabiri hariho bazayimurekera umurenga ajya kuri 14 cyangwa kuri 7. Ikindi cyabayeho nano irindi kosa ryabayeho, turabyemera ko Keve azi umupira, ariko Keve ne kuba baramubwiye ngo azi umupira nawe asiga amaze kwirara cyane, akumva yuko agomba gukora ibyo ashaka ntakinishe bagenzi biwe. Hari yagira ngo yagiye akinisha bagenzi biwe kiba twatsinze, nagire bagenzi biwe icyizere, amenye yuko aho fari nganya atari bagenzi biwe bahari, ikipe izakina neza. Ariko mu gihe acyumva yuko fari nganya nta uremo, agomba kuzafata umupira akagira imirimo agiye gutsinda, ntago Rayon Sports izigera itsinda. None se igikombe ko ruva mu mucika intege, igikombe kiragiye? Oya, igikombe ntago cyagiye, turacyari aba mbere. APR ejo niyo yanatsinda twakomeza tukaba aba mbere. APR ngo ejo itsinze yahita birangira ngo abasigaye iminota rimwe igikombe kikaba kiragiye. Ese ejo bafite icyizere yuko bazatsinda? Bafite viziyo. Viziyo bayitsinze ibitego 2 bya penalty. Ese narahari? Ese narahari azadukorera akazi. Ese nazabakora akazi. Azadukora akazi. Ikintu APR kareke inkuru zayitangaza. APR ikintu gikomeye izakora ni ukunganya. Ejo na viziyo. Ejo na viziyo. Ikizakora gikomeye ni ukunganya. Bivugiye aha ngaha. Icyo cyizere ugikwiye hehe? Icyizere ndagifite. Ubushize bayitsinze batayirusha. Kandi urabizi iyo twakinye mbere tugatakaza, APR nayo izitakaza. Ibyo byo ni nkihame. Ikiza ko ari gikomeye ni ukunganya nta kindi. Urakoze. Igitego cya mbere bamwicaze hajyamo umuzamu wa gatatu byibura aba ari we uza gukina. Turababaye rwose, urabibona kabisa, kuna Kadima Ndiaye nawe ayasubiye inyuma, ubona akazi kamaze baramwumva, ariko mu by'ukuri ayagonga mu maguru mashya turamushaka n'iki cyumweru tujye gutangira, kino cyumweru dutangire yaje kuba yaje, bitabaye ibyo ngibyo barimo baratubesha nabo ntibarusarura. Konera mwirukane hano muri stade. Ndashaka uriya mama, ndashaka uriya mama. Uyu uriya mama ari kuvuga ibintu bifite wallahi, ariko nyine byagaragaye niba kishizuka biragaragara ko haraburamo imbaraga za Yabonga. Ni ukuri kw'Imana iyi match iratubabaje, iyi match tuba tuyifite mu biganza byacu. Reba ukuntu batugomboye igitego cy'amafuti. Kadima Ndiaye yasubiye inyuma rwose, Mazima Kandere nawe muhagurutse, nubona ari hasi mushyire hasi uzane undi muzamu akine, ntabwo nabeshya. Ubwo twebwe ntabwo urabona dutakaje no match ucitse intege rwose, ntabwo nakubesha, ntabwo twishimye pe, imbaraga ziracitse, ariko nyine abayobozi bakore aho babaga bakadukorera Ayabonga. Ayabonga rwose ni umuntu ufite akamaro muri Rayon Sports, n'abakinnyi aho yagendeye abakinnyi bacitse intege. Bakikurikira urahura na Kiyovu Sport, ni Kiyovu Sport ku mwanya wa nyuma, Kiyovu Sport izaza irwane no kugira. kugira ngo ive mu makipe arwana no kutamanuka. Ni match yo ubona gute ku ruhande rwawe? Urakoze cyane. Ni ukuvuga ngo tugiye guhura na Kiyovu, n'ubusanzwe Kiyovu Sport, igihe Kiyovu Sport n'ubundi n'ubusanzwe ni umukeba wacu, azaza yakaniye ndabizi, ariko dushaka ko kino cyumweru tugomba kuzahura na Kiyovu.